abanyantwaro umwe mu ntwari zanda ku Rwanda. Abagutuye abayobozi n'abayoborwa turingiye kuguteza imbere ngo uhore uri intangarugero mu turere twose tugize u Rwanda. Yeguye Burera ni kamwe mu turere dutanu tugize intara y'Amajyaruguru, kakaba kamwe mu turere 30 tugize igihugu cy'u Rwanda. Aka karere kari ku buso bwa kilometero kare 645. Akarere ka Burera gafite imirenge 17 ariyo Bungwe, Butaro, Cyanika, Cyeru, Gahunga, Gatebe, Gitovu, Kagogo, Kinoni, Kinyababa, Kivuye, Nemba, Rugarama, Rugengabari, Ruhunde, Rusarabuye na Rwerere. Aka karere kandi gafite abaturage barenga 336,582 batuye ku bucucike bwa kilometero kare 520. Akarere ka Burera gakora ku mupaka hamwe n'igihugu cya Uganda, Ikisoro. Kagakora kandi ku karere ka Musanze ndetse na ka Gicumbi. Akarere ka Burera ni akarere k'ubukerarugendo kuko nako gakora ku cyanya cya pariki y'Ibirunga, ikiyaga cyitiriwe aka karere cya Burera ndetse n'icya Ruhondo, byombi gahuriraho n'akandi karere ka Musanze. Muri aka karere tuhasanga urugomero rutanga amashanyarazi mu gihugu, amahoteli, amashuri n'ibindi. Ibirenze kuri ibi, ishusho nyayo ubudasabwa akarere ka Burera ikuri iki cyumweru tariki ya 12 Nyakanga mu mwaka 2020 hamwe n'ubuyobozi w'akarere ka Burera Madame Marie Chantal Uwanyirigira muri studio za BTN TV kuva isaa 8 kugera isaa 9 z'igicamunsi. Ni muki kwivuriza ku gihe Burera nziza hora kwisonga. Okay, reka turasubize kandi twongere tubifurize ibihe byiza, tubashimira kwa mwahisemo neza mukurikirana gahunda za BTN TV aho imfura zisezeraniye niho zihurira, cyangwa se bamwe bati ihuriro n'ihuriro. Isaha ni iyi rero yuko tuba turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Burera, tugiye kureba ishusho y'akarere ka Burera. Ni ikiganiro mukurikirano kuri BTN TV gendiye serese naho yirusha amaboko nkaba bamfashijwe na Terezo Rukwanga bw'ibyuma ndetse na Ngabo Nziza Remy, abandi bamfashije kugira ngo aya majwi n'amashusho bibagireho bimeze neza gatanu kuri gatanu. Nkuko rero mwabyumvise muri icyo kirango, na karere gafite ibikorwa byinshi bitandukanye by'ubukerarugendo, mujya mu byumva biravuga bati hirya no hino mukabyumva bivuga biti Burera na Ruhondo aho ngaho munabona ko ariho twageze ubu ngubu. Hagataho rero turaza kureba kubijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, imibereho myiza y'abaturage, tuze kureba kubijyanye n'ubuvuzi. Hari ibitaro mujya muvuga muti ibi bitaro ko tubyumva gutya bimeze gute, imikorere yabyo ni ibihe, se bifasha iki? Aho rero naho turaza kubijyaho hariya Inemba, tuze kubivugaho kubijyanye n'ubuvuzi. Turaza kureba kandi kubikorwa remezo birimo imihanda, amashanyarazi n'ibindi byinshi bitandukanye. Gi rero ntabwo nshobora kubyishoboza genyine kugira ngo mbabwire ngo ahangaha bimeze gutya, intego ni izi ngizi, akarere kihaye gahunda izi n'izi. Niyo mpamvu ndi kumwe n'umuyobozi w'aka karere ka Burera muri studio za BTN TV, ngiye kwita muha ikaze hanyuma atangire anatwibwira tubaye ikaze. Murakoze cyane, ndabashimiye BTN TV kubw'uyu mwanya n'ubutumire mwemeye kunza muri studio kugira ngo tuganire n'abaturage b'akarere ka Burera ndetse n'abakunzi bako. Nitwa rero Uwanyirigira Marie Chantal, abandi umuyobozi w'indacogora mu mihigo z'akarere ka Burera kuva ku itariki ya 6/12/2019. Byumvikane ko amaze amezi 7 ndi umuyobozi w'akarere ka Burera. Murakoze cyane, nshatse navuga ngo guma guma kuko numvise mutangije ikivugo nk'intore cyane rwose, nico kivugo cy'ubutore bwacu. Okay, harakoze cyane rero Marie Chantal, umuyobozi w'akarere ka Burera, turi kumwe yagiye kudufasha kureba ishusho. Mwanze mufate nk'iminota 2-3 mwanze mutubwire se akarere ka Burera na akarere kameze gutegategate. Murakoze cyane. Ndagira ngo mbere yuko mbereka ishusho rusange y'akarere ka Burera, banze nsuze abaturage b'akarere ka Burera baba bagatuye ndetse n'abagiye gushakishiriza hanze yako, ndetse nsuze n'abadukurikiye kuri BTN TV, mbonera kubabwira ishusho rusange y'akarere ka Burera. Akarere ka Burera rero nkuko mwagiye mubigarukaho ni kamwe mu turere dutanu tugize intara y'Amajyaruguru, kakaba kari ku buso bwa kilometero kare 644 n'ibice bitanu, kagizwe n'imirenge 17 ariyo Bungwe, Gatebe, Kivuye, Butaro, Kinyababa, Cyanika, Kagogo, Rugarama, Gahunga, Kinoni, Gitovu, Rugengabari, Nemba, Cyeru, Ruhunde, Rwerere na Rusarabuye. Gafite rero utugari 69,
kakagira imidugudu 571 na karere gahana imbibi n'utundi ture two mu ntara y'Amajyaruguru mu majyepfo y'Iburasirazuba dufite akarere ka Rurindo amajyepfo y'Iburengerazuba tukagira Gakenke twajya mu Burengerazuba bwako duhana imbibi na karere ka Musanze mu Burasirazuba tukagira Gicumbi twajya mu Majyaruguru yako tukagira igihugu cy'abaturanyi cya Uganda aho dufite ibirometero 61 byose ku mupaka muri ya mirenge navuze uko ari 17 dufitemo imirenge 6 yose ikora ku mupaka ariyo Bungwe Kivuye Butaro Kinyababa Kagogo na Cyanika muri iyo mirenge dufitemo utugari 14 dukora ku mupaka tukagira n'imidugudu 45 ikora ku mupaka urumva ko rero dufite igice kinini cyane gihana imbibi n'igihugu cya Uganda ari no mpamvu dufite n'umupaka wa Cyanika ari naho hubatswe isoko nyambukiranya mipaka cyangwa se cross border market ya Cyanika karere ka Burera rero sinzi niba nahita ninjira nyirizina uko gateye ariko yenda ngarutse no ku baturage bako dushingiye ku ibarura rusange ryakozwe muri 2012 twari dufite abaturage bagera ku 342,642 bibumbiye mu miryango 82,796 ariko urumva kuva muri 2012 kugera uyu munsi abaturage bagenda biyongera ni n'akarere gakunda guturwa cyane aho urasanga n'ubucucike ku miturire turagera kuri 522 abaturage 522 kuri kilometero kare urumva ko gatuwe cyane ariko impamvu kanatuwe nuko ari akarere keza cyane kera kandi urabizi neza ko ahantu hera haba ibyo kurya abaturage bakunda kuhatura tugende rero ku mibare y'ubudehe dufite uyu munsi dufite abaturage bagera ku 391,611 harimo abagabo 192,672 bangana na 49.2%. Abagore ni twe benshi dufite 198,939 bangana na 50.18%. Abagore turi benshi rero ariko twiteguye gukorera igihugu kugira ngo dukomeze kuzamura akarere ka Burera. Murakoze cyane n'umuyobozi w'akarere ka Burera turimo turareba ibishusho y'aka karere. Reka tubitemeye munadufasha ku bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi tubariho ariho duhera cyangwa se icyiciro cya mbere tugiye guheraho kuba dukurikiye bashobora kwibaza se ko tubona mwicaye ku kiyaga muri ku hari ibiyaga se bihari icyo bifasha mu buhinzi n'ubwo tuza kubireho nk'ubukerarugendo bwabyo ariko ubuhinzi n'ubworozi bihagaze gute reka duhere ku buhinzi mu karere muyobora. Murakoze cyane. Akarere ka Burera nkuko nabivuze na akarere gafite ikirere cyiza cyane ikirere gihehereye akenshi abakonje ndetse tugira n'imvura mu mezi menshi y'umwaka ariyo mpamvu tugira ibihembwe by'ihinga bitatu tugira season A tukagira B tukagira na C kubera ko dufite n'ubutaka bw'ibishanga akenshi hera ibirayi byinshi cyane ndetse ubu twatangiye kushyira n'imbaraga mu buhinzi bw'imboga mu buhinzi rero dufite ibihingwa byitabwaho cyane iyo tugiye no mu guhuza ubutaka akarere ka Burera kayeramo ibirayi byinshi cyane ndetse umuntu yanavuga ko ari kamwe mu bigega by'igihugu ku musaruro w'ibirayi ibirayi byinshi mubona biza mu mujyi wa Kigali haba harimo ibyaturutse Burera tukagira rero ibishyimbo byiza cyane ibishyimbo bita umushingiriro ibishyimbo biryoha cyane n'anabararikira abaduteza amatwi kuzajya bakunda guhahira Burera duhinga nanone ibihingwa duteza imbere ni ibigori ibigori turabihinga cyane ku buso bugaragara tugahinga ingano ndetse hakaba n'imirenge y'akarere ka Burera tuvuze za Gitovu tukavuga za Kagogo na za Kinoni bagira urutoki duhinga n'urutoki yenda ibyo nibyo twibandaho cyane ariko tukagira n'ikindi gihingwa cyiza cyane cy'ingano ndetse ubu twatangiye no gutubura kugira ngo tuzajye dufite hektari 170 uyu mwaka dushaka gutubura kugira ngo tuzajye tugurisha n'imbuto nziza y'indobanure tuyigurisha mu tundi turere ya indi yajyaga itumizwa muri Kenya izajya igurirwa i Burera cyane ko dufite n'amahirwe tukaba dufite station y'ikigo cya Lab ya Rwerere station ya Rwerere idufasha mu gutoza abahinzi bacu guhinga mu buryo ntangarugero bujyanye na kijyambere ibyo tugiye rero mu bworozi abaturage b'akarere ka Burera urabizi ko ubundi ubuhinzi n'ubworozi twavuga ngo ni impanga ntibitandukana kenshi birajyana cyane cyane muri ibi bihe byo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi twongera umusaruro haba mu bwinshi no mu bwiza abaturage bacu bakeneye ifumbire cyane cyane imborera yunganira ya yindi ya kijyambere niyo mpamvu twita cyane ku buhinzi ariyo mpamvu uyu munsi twavuga ko imiryango irenga 339,700 yose iyoroye inka ndetse muri iyo na gahundanya kwa Perezida wa Repubulika yagira inka mu Rwanda cyane cyane ku miryango itishoboye
nayo yatejwe imbere ndetse dushyira n'imbaraga mu kubahiriza iyo gahunda kugeza uyu munsi tumaze kugira 12,877 zimaze gutangwa ku baturage kandi aba bose uko umwaka ugenda uzabagenda bitura cyane cyane ko uyu munsi inka zihabwa bari abaturage nizazindi ziba zihaka byumvikane kuri zita zibyara vuba no kwitura bikihuta ariyo mpamvu tubona n'inka zitangiye kugenda ziyongera imiryango myinshi itangiye kugenda igerwaho ni ku bw'ibyo rero muri kwa kundi kugenda twongerera ubwiza umusaruro ku kijyanye n'ubworozi tumaze kugira n'inganda zitunganya umusaruro w'amata ubu dufite uruganda rwa cyanika cyangwa se Burera diary ni uruganda rukusanya umusaruro ukomoka ku mata agatangira kugurishwa haba mu karere ndetse no hanze yako ubu rwatangiye no kugeza umusaruro warwo mu gihugu cy'abaturanyi cya Kongo ndetse no mu mijyi duturanye haba n'umujyi wa Musanze dutangiye kugenda tubagemurira amata uretse n'urwo ruganda kandi tugenda tugira amakusanyirizo cyangwa se n'amakaragiro za MCCs mu mirenge hirya no hino turebye za gatebe tukareba MCC yakivuye tukareba rusarabuye tugenda dushyiraho izo MCCs zifasha aborozi kugira ngo nibura babashe gukusanya umusaruro w'amata noneho babashe no kubona uko utunganywa ubikwe neza ubone kugemurirwa ku masoko hirya no hino ngira ngo muri rusange nibyo ngibyo kubijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi ariko yenda ibyo bijyana n'ubucuruzi birumvikana byaba biva ku buhinzi byaba biva ku musaruro w'amata dufite amasoko hirya no hino mu karere tukagira n'amasoko mato yaciriritse ariko yakijyambere tu ariyo twita za mini market turayifite kwibanda ni mu murenge wa Bungwe tukagira mini market kivuye ahitwa gashanje neza neza ni ku mupaka u Rwanda na Uganda dufite mini market Kagogo aho bita ku mugu ndetse hari niyo turi kubaka ku gitenge ni mu murenge wa Kinyababa no hirya no hino mu yindi mirenge tukaba turi gutekereza kugenda tuyishyiraho tukagira nanone amasoko manini n'amaduka ariko tukagira isoko ryarindi navuze mpuzamahanga cyangwa se nyambukiranya mipaka ya cyanika aho tugira tuzajya tugira n'amazu ashyirwamo ibicuruzwa byinshi bitandukanye aho abantu bazajya bava hirya no hino bakaza kurangura ubona ari isoko rigezweho kandi ryubatswe mu buryo bwa kijyambere ibyo rero byose ngira ngo ntabwo ari byo bigize umutungo w'abanyaburera nubwo yenda ariho imirimo yibanda muri rusange ariko tugira n'ikindi kijyanye n'ubukerarugendo bitewe cyane cyane n'amateka n'umuco w'abanyaburera tugira navuga ko dushingiye ku mateka dufite ubwiza nyaburanga butandukanye urazi ko turebye no ku mateka ya Burera nitwe tufite amateka y'uwitwa basebya abanyirantwari bari batuye ku gishanga cy'urugezi abahagenda bazi ko ni igishanga cyiza cyane ubu twanavuga ko ari umutungo kamere ku rwego rw'isi ni igishanga gikomye ubu ngubu dusangamo inyoni z'inshensheberi zitangiye gukurura na ba mukerarugendo ku rugero rushimishije ndetse icyo gishanga cy'urugezi na nicyo giturukamo amazi abyara urugomero rw'amashanyarazi ahitwa Butaro ndetse ayo mazi ni nayo akomeza akabyara urugomero rw'amashanyarazi rwa Ntaruka Ntaruka ya indi yaje mbere ya 94 ariko ukabona amashanyarazi ibyara mu by'ukuri akagenda akambuka akajya mu bindi bihugu akaza muri Kigali abanyaburira bagasigara mu icuraburindi ari impamvu uyu munsi abaturage ba Burera bishimiye ubuyobozi cyane bashimiranya kuba perezida wa Repubulika ko nibura ibyiza bituruka muri Burera amashanyarazi menshi y'igihugu aturuka mu karere ka Burera ariko n'abatangiye kwishimira ko batangiye kuyahabwa mu gihe ubuyobozi bubi bwari bwaratumye batabasha kuyahabwa kandi atunganyirizwa mu karere kacu dufite nanone amateka y'utwa rukara rwa Bishingwe mu murenge wa Gahunga aho bita kubarashi nawe uzwi mu mateka y'u Rwanda ariko nanone andi mateka ajya atangaza abantu cyangwa asashimisha abantu kuyumva nanone ni igicumbi nubwo kitagihari neza uyu munsi ariko twumva nka Nyabingi mu gitara uriya nawe ni mu murenge wa Butaro mu ndorwa aho bita mu ndorwa bitaga mu ndorwa kera nari kuza kukibabazaho kuko hari umugirwa wa Nyabingi tura muri Gasabana bitije abana twigeze gutumira tubwira ngo aho mu ndorwa muvuze ni mu ndorwa kuri y'amazi niyo yavuga ngo Nyabingeze komora hafi neza cyane rwose naho ni gishanga cy'urugezi kurugeza avuga ko ngo ni Nyabingi ngo kurugezi ikivugo cye kiba kiri muri aho Nyabingi kumba afite igicumbi iwanyu rwose naho ngaho niho akomoka Nyabingi akomoke iBurera cyane hariya kera baraterekeraga bakanabandwa cyane niyo yari imyemerere y'icyo gihe kandi ubwo hari icyo byabafashaga uretse kubayobotse idini nyine ya kijyambere okay yego nakoze cyane ubwo twakomeza wenda kujyanye n'ubukerarugendo twagiye tukiri mu bukerarugendo hari ibintu byinshi cyane bishimishije mu karere ka Burera
hari imisozi miremire ndetse tukanagirana n'imisozi y'ibirunga ariyo mpamvu abaturage b'akarere ka Burera akenshi babona namahirwe babona bimwe mu biva mu musaruro w'ubukerarugendo RDB turakorana neza cyane ibi turutse mu bukerarugendo abaturage b'akarere ka Burera nabo babibonaho nanone mu ibya byiza bitatse akarere ka Burera hari ibiyaga Burera na Ruhondo ngira ngo urazi ko Burera ni kiyaga kigari ni kiyaga kiza kibereye amaso na Ruhondo ndetse ibyo ngibyo tukagenda tubonamo n'umusaruro ukomoka ku bworozi tugira ibikomoka mu mazi ntabwo ari amafi manini cyane nubwo nayo tuyagira ariko tugira nanone amafi mato yayandi bakunda kwita indagara tugenda tunifashisha cyane mu kurwanya ikibazo cy'imirire mibi twakomeza rero ibingibi bijyanye n'ubukerarugendo nibyo bidufasha mu karere ka Burera gukomeza gukurura ba mukerarugendo ugende Burera iyo uhageze rwose ni Burera irera bakuru abana n'abakuru bakaboneraho umuntu ugeze Burera yifuza kuharara ndetse no harara kifuza kuhatinda uhavuye akazifuza kuhagaruka iyo uhageze rwose urareba ukumva wakwigumira Burera kubwo ibyo rero dutangiye kubona abashoramari bashaka kubaka amahoteli mu karere ka Burera kugeza uyu munsi dufite hoteli yitwa Virunga Lodge ni hoteli y'abazungu imeze neza cyane iri mu murenge wa Kinoni neza neza ku kiyaga tukagira nanone Tutrine Rex no kuvuga ngo iri hagati ya Burera neza neza na Ruhondo iyo uyiriho uba witegeye ibyo biga byombi ubireba uko byakabaye uri hagati yacu kareba nubwiza bwacyo tukagira nanone Montana Vista Hotel mu murenge wa Cyanika hahandi nakubwiraga hafi ya Cross Border Market hafi neza neza n'umupaka ni nk'ibirometero bitandatu uva ku iyo hoteli neza neza ugera ku mupaka ndetse hakaba na ya hoteli y'akarere ka Burera yitwa Burera Beach Resort ariko uyu munsi tukaba tufite n'abandi bafatanyabikorwa batangiye kuza bamaze kugura n'ibibanza ku buryo inkikizo zose zikiyaga mu minsi mike uzasanga ikikijwe n'amahoteli abantu benshi barifuza kuza gukorera Burera ariko uretse n'ayo mahoteli turafite n'andi macumbi ku buryo ugenda Burera ntashobora kubura harara Burera mu by'ukuri nakubwira ko na karere kagendwa noneho mu buryo kugira ngo gakomeze kugendwa neza niyo mpamvu tugenda dushyira n'imbere ibijyanye n'imihanda ubu turafite imihanda ku ifite uburebure bungana n'ibirometero 524 ari mirenge muri kategori ya mbere cyangwa se no muri kategori ya kabiri ya indi duhuza n'utundi turere cyangwa se niduhuza n'imirenge ihuza umurenge n'undi ngira ngo ni intambwe yatewe mu buryo bushimishije ariko uretse n'imihanda ubu uyu munsi dufite ikibuga cy'indege ni amateka ku banyaburera bakomeza bashima yenda niba warano bumvise nuhagera bumva bashima cyane ya kuba perezida wa Repubulika kumva Burera hari ikibuga cy'indege abantu bumvaga Kanombe Burera barishimye cyane ni ikibuga kiri hafi y'ibitaro bya Butaro ndetse na kaminuza mpuzamahanga ntabwo ari kaminuza isanzwe ni mpuzamahanga twajya rero nanone tukiri mu bituma dutera imbere mu bukungu dufite nanone ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro dufite mine ya Gifurwe aho bacukura wolfram mu murenge wa Rugengabari tukagira mine ya Bugarama bacukuramo agasegereti ni mu murenge wa Kagogo tukagira ndetse na mine ya Karenda ni mu murenge wa Ruhondo ho hacukurwa zahabu ndetse hari n'ahandi tubona hagiye kuzahinduka nka mine aho bacukura ubutare mu murenge wa Butaro hakomeje kugenda hagaragara nanone umutungo kamere munsi y'ubutaka ubu bucukuzi rero butwinjiriza mu by'ukuri umusaruro ugaragara kuko niyo urebye abaturage bahabwa akazi muri ubwo bucukuzi ni benshi cyane dufashe nda mine ya Gifurwe yonyine mu kwezi urahagera ugasanga ihemba abaturage barenga 1000 wajya Bugarama naho ugasanga nuko ku buryo bigenda bidufasha gukomeza gufasha abaturage kubona amafaranga no gukomeza kwiteza imbere ndetse niyo urebye imibereho yabo ugasanga igenda ikomeza gutera imbere ngira ngo yenda ibyo ni inshamake mu bukungu ariko tugiye no mu miyoborere myiza ntabwo twasigaye inyuma mu miyoborere myiza naho tuteye imbere abaturage naho barashima cyane bishimiye ubuyobozi bukuru bw'igihugu kuko iyo urebye tukagera nyenda muri mirongo imbere ya 94 na nyuma yaho yenda turebye mu burezi gusa ntashuri rikuru twagiraga na secondaire habaga secondaire imwe gusa yari ikigo cy'ishuri ryigenga yari FIC Adebu ubu yahindutse TTC Kirambo ni ishuri ritoza intyoza z'abarimu ariko uyu munsi yenda turebye mu mashuri abanza dufite amashuri 96 yose twajya mu mashuri yisumbuye twavuye kuri iryo rimwe ubu tugeze ku mashuri 48
twajya no muri kaminuza urumva niba tutaragiraga amashuri yisumbuye kaminuza yari amateka zari inzozi ntabwo byari gukunda ariko dufite kaminuza mpuzamahanga y'ubuvuzi iyo bita University of Global Health Equity iri mu murenge wa Butaro hahandi hafi y'ikibuga cy'indege cya Butaro ibyo rero nibyo abaturage bishimira ndetse sayo mashuri gusa ubu muri gahunda dufite muri uyu mwaka tugiye kubaka ibindi byumba 598 ibi bizadufasha guhita tugira ibindi bigo by'amashuri abanza 18 bishya tuzanagiramo kandi ibigo 7 by'amashuri yisumbuye biziyongera kuri bya bindi 48 mu biri guteganywa nanone ubu twatangiye kubaka ibigo by'imyuga bigezweho twari dusanzwe dufite ibigo by'imyuga 7 ariko twatangiye kubaka ibindi bigo 2 hari TVET igezweho mu murenge wa Cyanika yaratangiye hakaba na TVET nanone igezweho mu murenge wa Kivuye ziri kubaka kugira ngo zikomeze gufasha ba banyeshuri bacu kugira ngo bazarusheho no kwiga bya bindi bibafasha guhita babona akazi si bigusa rero iyo dufite amashuri y'imyuga duhita dutekereza no kudukiriro kubera ko umwana uvuye mu ishuri ry'imyuga birumvikana agomba kugira aho akorera kandi akaba ari kumwe n'abandi kandi hamufasha dufite rero udukiriro tumaze kugira dutatu dufite agakiriro ka Rugarama katangiye gukora tukagira agakiriro ka Butaro tukagira n'agakiriro ka Ruhunde tugenda tudushyira mu mirenge hirya no hino ku buryo nibura abana bavuye mu mirenge itandukanye bose babasha kubona ayo mahirwe mu burezi rero ngira ngo yenda umuntu akomeje no mu buzima ubuzima naho iyo turebye aho abanyaburera bavuye iyo uganira nabo bavuga ko ari bitangaza kubera ko ubu ngubu nyuma ya genocide yakorewe abatutsi kubera imiyoborere myiza nibwo bumvise ikitwa ivuriro riciriritse poste de santé mbere ubundi umuntu yararwaraga rwose tukivuza umuharavumba n'ibindi byatsi tukahira kubera ko amasantre de santé arahari yari make cyane ariko ubu tugezaho dufite ivuriro nibura riciriritse muri buri kagari kuko kugeza uyu munsi dufite poste de santé 57 tukagira ibigo nderabuzima 19 ngira ngo tugitangira nababwiye ko dufite imirenge 17 niba dufite ibigo nderabuzima 19 rero byumvikane ko hari imirenge 2 ifite ibigo nderabuzima birenze kimwe dufitemo rero umurenge wa Kinoni ufite centre de santé ya Kinoni ndetse na centre de santé ya Ntaruka tukagira n'umurenge wa Kivuye ufite centre de santé ya Kivuye na centre de santé ya Rusasa by'agahebuzo rero dufite ibitaro by'akataraboneka bya Butaro binazwe cyane ku mwimerere wabyo kuvura indwara ya kanseri ngira ngo abaduteza amatwi abenshi bazi Butaro baza karere ka Burera kubera biriya bitaro bivurwamo abantu baturutse hirya no hino mu ntara ariko nanone havurirwamo abanyamahanga benshi abaturuka Uganda abaturuka Congo abaturuka Tanzania abaturuka Burundi babyivurizamo cyane umva rero ibi ngibi nabyo bifasha yenda ibi bitaro ubundi bisanzwe ari bitaro by'akarere ariko mu minsi yavuba biraza guhinduka bitaro bya kaminuza byumvikane ko bita bijya ku rundi rwego kuko ni nabyo bizafasha kaminuza mpuzamahanga byumvikane ko dufite inshingano cyangwa se n'intumbero yo guteganya ibindi bitaro by'akarere ku buryo abanyaburera bazaba bafite ibitaro 2 urumva ko ni ibintu bishimishije cyane ku banyaburera ubundi iyo turebye yenda 94 ukareba n'uyu munsi ukavuga ngo ibitaro bya Butaro ubundi twagiraga ababyeyi benshi babwa mu nzira bagapfira mu ngobyi kandi nimvuga ingobyi utagira ngo ni ya ngobyi ambulance ni ingobyi ya kinyarwanda yindi bashyiragamo imijishi abagabo bagashyira ku rutugu bagaheka umubyeyi nta na buryo bwo kugenda bwabagaho akenshi bagera no mu kiyaga ingobyi hejuru ku rutugu no mu kiyaga bava mu kiyaga bongera bagashyira ku rutugu ababyeyi benshi bapfiraga mu nzira uyu munsi rero iyo urebye aho tugeze ukareba na ambulance ngira ngo n'uyu mwaka mu mihigo twari dufite twaguze ambulance yo kunganira ibitaro nk'akarere twarayiguze kugira ngo natwe dukomeze kugaragaza ko twishimira iby'umukuru w'igihugu yatugejejeho ibi rero byose byagiye bikorwa ubu ngira ngo hari abana bari kuvuka muri iyi myaka batazanamenya ingobyi cyari cyo wayivuga ntibamenye ibyari byo ariko abenshi bahitswe mu ngobyi gusa icyo twishimira nuko uyu munsi abana bacu batazahitwa mu ngobyi kuko ubu n'urwaye kubera ya mihanda navuze twagize amahirwe abafatanyabikorwa bahita bazi ibikorwa remezo byaje dufite za Ritiko dufite Shalom abamotari babaye benshi mu karere ka Burera urwaye atarembye cyane bashobora no kumutwara kuri moto cyangwa se akanatega imodoka kuko birashoboka ndetse yabana arwaye mu buryo yenda akeneye ne n'ubundi bufasha ambulance ikagenda ikamufata aho atuye ibyo ni ibikorwa abaturage bishimira cyane ariko nanone muri gahunda zo gufasha no kuzamura babandi ba mikoro make
natwe gahunda nya kuba president wa Republika cyane cyane ya VUP izwi n'abantu benshi uyu munsi yatugezeho yaba yankunga y'ingoboka kubasaza n'abakecuru yaba yayindi yo gutanga imirimo ndetse yabana yayindi yo gutanga inguzanyo ku bantu bakoze imirimo iciriritse zose zatugezeho ngira ngo yenda duhereye kuri gahunda yo kugoboka abasaza n'abakecuru ariyo bita direct support kuva yatangira muri hagati ya 2008-2009 nibwo yatangiye kugeza uyu munsi birumvikana imaze imyaka 11 tumaze kugoboka abaturage bahabwe inkunga y'ingoboka bamaze kugera ku 33,762 twareba yandi itanga kazi yatangiye burya 2009 hagatangwa na 2010 tumaze kufasha imiryango yamaze guhabwa akazi n'ibihumbi 36,937 twajya muri yandi yo gutanga inguzanyo ni inkingi yajemo vuba kuva 2010-2011 ugeze uyu munsi tumaze gutanga inguzanyo ku bantu 13,120 bangana n'abantu 15,746 biratandukana ho gato kubera ko hari bamwe bahabwa iyo nguzanyo ari umuntu ku giti cye ariko hakaba n'abashaka kuyihabwa ari itsinda niyo mpamvu bayihawe iyo tuvuze mu bantu baba benshi kurusha inguzanyo zatanzwe inguzanyo ni 12,000 zirengaho ariko abazihawe ni 15,000 barengaho izi gahunda zose rero ugenda usanga zifasha abaturage mu gukomeza kwiteza imbere no kwikura mu bukene aho usanga hari abagiye baguramo amatungo yo korora akabafasha gutera imbere bagakoramo n'utundi dushinga duciriritse cyane cyane abafata inguzanyo ku buryo bitangiye no gutuma ubona hari umuturage uvuga ati ngenda graduate ndumva icyiciro nari ndimo niba ari mu cya mbere ati yenda mushyire mu cya kabiri hanyuma Meya murakoze cyane kuri byinshi mu tugaragarije bigendanye n'akarere muyobora reka tunabihuze n'ubuvuzi mwagarutseho mu kanya gato turaza kumva abaturage icyo bagenda nabo bivuga ariko mbere uko tuha umwanya abaturage b'i Burera n'abadukurikiye kandi mbibutsa ko tuza kubaha umwanya munini bakaduhamagara kuri 0786-6685 amazero 3 niyo telefone tuza kwifashisha cyangwa se tuza kubakiraho ariko muraza no kubona umwanya uhagije kwaza ibyo bibazo nanababwira ko mudukurikiye kandi muri mu bice bitandukanye by'igihugu hari abadukurikiye kuri Canal Plus kuri Channel 388 hari abadukurikiye kuri Star Times kuri Channel 106 hari abadukurikiye kuri Satellite kuri 782 meye cyo nagira ngo ngarukeho hari byanyina mituelle de santé cyangwa se ubwisungane mu kwivuza mwaba muhagaze ku cyo kigero ese abaturage barabyumva cyane kuko niba hari ibitaro hari ama poste de santé cyangwa se amafuro y'ibanze hakaba hari ibigondera buzima ibi bivuze ko aba baturage nabo bagomba kubona umwanya uhagije ukuba babonaho bashakira ubuzima nyine ibyumuje bitagenze neza mituelle de santé mwaba muhagaze muti murakoze cyane mituelle de santé abaturage bakarere ka Burera barayitabira kuko yenda duhereye ku mwaka ushize uyu dushoje twari duhagaze neza ko twari ku mwanya wa gatanu ku rwego rw'igihugu ariko kugeza n'uyu munsi turi kuri 51% bamaze kwitabira ubwisungane mu kwivuza byumvikane ko ni mu ntangiriro turacyari ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 7 byumvikane ko dukomeje uko abaturage bari kubyumva bakabyitabira ndetse narebye uburyo bamaze gusobanukirwa gahunda z'ubwisungane mu kwivuza turatekereza ko uku kwezi kuza kurangira dusa naho turi kwenda kurangiza gutanga mituelle de santé biragaragara ko imyumvire yazamutse umuturage akumva ikiza cyo gutanga ubwisungane mu kwivuza uti biragaragazwa n'iki akenshi ubu dufite imirimo myinshi iri gukorwa hirya no hino mu karere hari ibyo nagiye mvuga n'aya mashuri twatangiye kubaka bya byumba 598 hari ya mativeti ari kubakwa hari n'indi mirimo igenda itangwa hirya no hino hari izo za mini market zubakwa n'ibindi bikorwa hirya no hino umuturage cyambera kubwira ndetse n'abandi bakora mu mashanyarazi amazi yenda sinabivuzeho ariko naho hari imirimo myinshi iri kugenda itanga akazi ku baturage izo za modo villages turi kubaka cyangwa se n'utwo dukiriro akenshi umuturage ikintu cyambere ahita kubwira aravuga ati mpa akazi mbona uko nishyura mituelle de santé byumvikana ko umuturage yumva ko iyo dutangira umwaka w'ingengo y'imari ikintu cyambere aba yafashe nka priorité ni ugutanga ubwisungane mu kwivuza ku buryo rero biduha icyizere ko abaturage bamaze gusobanukirwa kandi nabo bayumva ko iyo yamaze kuyitanga aba afite amahirwe yo kwitabona za serivisi zose atabanje guhangayika nkumva rero ntabwo badufite dufite icyizere ko Burera Burera ikirenze ku byo navuze Burera ifite abaturage beza cyane bumva gahunda za leta cyane ku rwego rwo hejuru kuvuga mituelle de santé rero ubunani bo batangiye kudufasha niyo mpamvu no mu kugira ngo batange mituelle de santé n'utarabasha kubona amafaranga uyu munsi banyuze mu miryango ihekerana
kwa kundi babishyize hamwe uko baturanye mu mudugudu hari ukuntu bagenda batanga imisanzu baba bari kumwe muri bya bindi bijyanye no gutabarana muri social cohesion niba ariko mbyise akenshi naho banyura bagatanga cyangwa se mu matsinda n'ibimina ku buryo umuntu nibura sigara asubiza aya mafaranga mu itsinda ariko ararangije gutanga ubwisungane mu kwivuza nicyo kiri gutuma rero bagenda batanga kandi bakumva bayatanga mbere kugira ngo azagire n'amahirwe yo kwivuza umwaka wose atabanje gutekereza ko yenda ashobora kurwara ntabona ko yivuza rero n'umuyobozi w'akarere ka Burera madame wa Nyirigira Marie Chantal we turimo tuganira kuri byinshi bitandukanye tureba ishusho y'akarere ka Burera gendetseretse naho irushamo ko teresero kubanga bw'ibyuma dufashe turebe kubijyanye n'amashanyarazi ndetse n'imihanda ku baturage bo barabivugaho iki bere tutarabona amashanyarazi intatwa ari turi mu bwigunge cyane kuko bashaka nko gucaginga telefone bikagusaba urugendo rwo kujya mu centre ya Butaro kogosha ntahantu twabonaga imashini zogosha ariko ubu ngubu aho muri ruziye tumeze neza ama telefone urumuri mu nzu uragenda ugakanda ku gikuta ugacana noneho n'imishinga ubu tusiga dufite imashini zibeta mu centre yacu zirahari tubona ifutu tirukanse Bese tumeze neza muri rusange twabibonye tubikeneye niyo mpamvu tugomba gufatanya igihe habaye ikibazo tukitabaza inzego bireba tukajya kuri rege igihe tubona ipoto igiye guhengama tugatanga amakuru ndetse tukanarinda umuntu wese washaka kubyangiriza igihe cyose tukakorana n'ubuyobozi neza ngira ngo tumaze imyaka eshatu tuyafite ariko tutarayagira ntabwo twari tubona aho gucanga telefone nabwo twari tubona uko twacana amazu yacu ariko ubu turacana nta kibazo kimwe gusa iciyongeyeho nuko buri wese aza ava mu cyaro aza kureba ati ngeze aho muri ruri yaza akazana telefone tukamucagingira kumbi iciyongeyeho nuko twakodeshaga nk'inzu nk'ibihumbi bitanu umuriro ugezemo byariyongeye byabaye nk'ibihumbi nka birindwi na nk'umunani televiziyo turacana ugacomeka TV buri wese akaza akareba umwana akiga abona amashusho uyu muriro abakeke bahoraga bari gusya ku mabuye ariko hano bari gusya ku mashini ibindi nk'uko uyu muvandimwe numvise ari kubivuga byerekeranye na za televiziyo barakora banarareba ibikorwa biri kwigaragaza ni byiza mbere twari dusa n'abantu bari mu bwigunge hateramberi rigaragara ariko uko bigaragara turi kubona ibintu biri kubonera iwacu icyambere cyatugezeho ni umuhanda ibirayo byacu byaduheragaho iwacu mu rugo umuhanda ariko gumaje kuza ibirayo byacu bigendera ku gihe kandi babiguraga makeya none ubu basigaye barabigura menshi bitewe n'umuhanda byerekeranye n'umuhanda nabyo twarabimushimiye kuko byatumye abantu bakora ingendo mu buryo bworoheje batavunitse kuko mbere batari babona imihanda bakundaga kunyura mu buyira bw'ubutsabanzira bigatuma bagera ahantu bibagoye ariko ubu basigaye aho bashaka kujya bahagera nta kibavunnye Okay abo ni bamwe mu baturage rero batandukanye bo mu karere ka Burera Meya mwari mwabivuzeho byinshi cyane sinzi icyo mwakongeraho ariko uko mwabivuze muti mufite abaturage basobanutse mufite abaturage bumva icyo nkuye mu kimwe nuko nkunze ko bashima barashimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu ku bikorwa batagiraga bigaragara ko imyaka 2026 yishize u Rwanda rwibohoye hari byinshi bigaragara ko byakozwe murakoze cyane ngira ngo urabyiboneye nabivuze ko abaturage baburira basobanutse na abaturage mu by'ukuri badufasha mu gushyira gahunda za leta mu bikorwa ubonye ibyo bavuze ari n'abavuga bati dukwiye kubibungabunga cyane cyane ko bazi ko babibonye babikeneye yenda ngarutse ku mashanyarazi nari natangiye nabivuga ko twagiraga urugomero rw'amashanyarazi rwantaruka amashanyarazi agacejura abaturage baburera ntibagira amahirwe nabo kugira ngo bakande ku gikuta barebe cyangwa se ajye muri salwa mwogoshe
umvise ko barimo baranyibutsa n'ibindi byiza bagiye bageraho kubera ibyo bikorwa remezo umvise bati dufite ibyuma bisya bikoreshwa n'amashanyarazi buriya abanyaburera nko none nabivuze tubihuje n'umusaruro bona mu buhinzi tweze ibigori byinshi cyane kuburyo abashoramari batangiye kuzana bya byuma bisya nibura biza bigatonora na kawunga abaturage ukabona nti bagishaka no kugura akawunga gaturutse hirya barafata ibigori byabo mu rugo bakagenda bagatonora bagakura amakawunga karyoshye barangiza ibisige bakagenda bakabigarura burira amatungo zaba ingurube cyangwa se n'inka n'inkoko ibikorwa remezo ryo kumashanyarazi yenda ngaragaje mu mibare kugeza uyu munsi aho twamaze kubona ibyiza by'amashanyarazi imiryango gera kuri 45,000 magana 3 imiryango 53,000 sorry 34,700 bamaze kubona amashanyarazi aturuka ku miyoboro cyangwa se ku ngomero no kuvuga ngo bangana na 38.7% ariko sayo ngayo gusa cyangwa se ayo twita on grid hari na yandi aturuka ku mirasire y'izuba abaturage bacu ni abantu basobanutse kuko nabivuze hari abagenda bigurira za panel solar ku buryo imiryango igera ku 25,000 byose 46,000 no kuvuga ni 6.5% bose bamaze kugira amashanyarazi aturuka ku mirasire y'izuba cyane ko haruvuga ati nubwo hari gahunda nya kuba president wa Republika yo kugeza ku bantu bose amashanyarazi ariko reka ne gutegereza igihe umuyoboro uzanyurira hangaha kuko bigenda bikorwa mu byiciro amaze kubona ibyiza by'amashanyarazi agahita avuga ati reka ndebe ka panel solar ite nkaza byumvikane ko rero akarere kose muri rusange turi kuri 38.7% ku baturage bafite amashanyarazi ariko ni imishinga ikomeje ndetse uyu munsi mu karere dufite n'imishinga migari cyane ikomeje gutanga amashanyarazi ku baturage benshi dufite imishinga ikorerwa mu karere ku bufatanye na rege n'abafatanya bikorwa byayo twavugamo nka Spencon tukavugamo nka Badea tukavugamo Rak Exports tukavugamo umushinga wa World Bank izageza amashanyarazi ku baturage benshi ku buryo iyi mishinga niyuzura tuzahita tujya ku kigereranyo cya 64.6% kandi ni muri uyu mwaka w'ingengo y'imari byumvikane ko rero ibikorwa byo kugeza amashanyarazi ku baturage ba Burera by'umwihariko imirenge ikora ku mupaka umudugudu wose ukora ku mupaka w'igihugu cya Uganda muri mwaka w'ingengo y'imari urugo rwose rugomba kuzaba rucanye umuriro w'amashanyarazi twajya no kumaze nuko nguko imidugudu yose ikora ku mupaka imirenge ikora ku mupaka ni priorite bose bazaba bafite kandi amazi meza uyu munsi rero amazi yo aho duhagaze turi kuri 55.5% iyo turebye cya gipimo tugenderaho nk'akarere k'icyaro ubundi turavuga ngo umuturage nibura ntiyakagombye kurenga metero 500 ajya gushaka amazi meza iyo tugenda dushyira mu bikorwa rero iyo formule ni abantu 55.5% bose bagenda babona amazi binyuze ku miyoboro minini twubaka ndetse uyu munsi turanafite gahunda hari imiyoboro turi kubaka harimo umuyoboro munini wa ruhunde rushara ni uwo twasezeranijwe na nyakubahwa perezida wa Repubulika ni impano yahaye abaturage b'akarere ka Burera kandi imirimo yayo irimo iraganisha ku musozo tukagira n'undi muyoboro mugari w'amazi uturuka ku isoko ya Nyabizi mu murenge wa Kinyababa hejuru izagera mu mirenge ya Butaro Kinyababa igakomeza kivuye ndetse ikazamuka ikanagera mu murenge wa Rusarabuye aho batatekerezaga ko babona amazi ni mu kagari ka Kabona aho amazi azanakomeza akagera ku ishuri ry'imyuga rihari ry'icyitegererezo TVET ya Kabona ndetse akazanahitagera aho duteganya kushyira inyubako nshya ya karere ka Burera iyi miyoboro yombi rero ni yuzura n'indi miyoboro mito mito igenda isanwa muri mwaka w'ingengo y'imari tuzava kuri cya kigereranyo cya 55.5% nk'uko nari nabivuze duhite tujya kuri 65.6% ni bigenda bikorwa mu byiciro birumvikana ntibyarangirira kimwe hari naho yenda ugera nubwo abaturage bashima bakavuga batariko natwe amazi amashanyarazi baranyotewe cyane bakanumva bose byabageraho umunsi umwe ariko nicyo tugenda tuganira nabo tukabereka ko ari byiciro duhereye kuhihuta kurusha ahandi ko nabandi bigenda bibagezwaho ariko ukabona abaturage indi mpamvu mvuga ko basobanutse iyo uhuye nabo bahita bakubwira igikorwa rusange bifuza bakavuga bati waduha TVET waduha amazi waduha amashanyarazi nta ukifuza kuvuga ati ariko nge uwampiki bwite ati yenda ndashonje ngizene nuza uyu munsi ejo natunguwe n'umuturage wasanze ku biro by'akarere umuturage dufite rwose mu byiciro bitandukanye abo twitaro nabahejejwe inyuma n'amateka yabonye ahantu bari bagiye gutanga akazi araza kundi batari ko batanze akazi nge nabuza akazi twari tubamenyereye nk'abantu baza akavuga ati na burayi nagize gute ariko umuntu warashaka akazi akumva ko agomba gukora kugira ngo abashe kwiteza imbere byumvikane ko rero abaturage bacu ba Burera imyumvire igenda ihinduka
ukabona nibo banyote no kwihutira kugera ku iterambere banyote no kumva ubuyobozi bwakora ibishoboka kugira ngo nabikorwa remezo bibagereho ari nabyo bashingiraho nabo bihangira imirimo. Rakoze cyane Meya, reka tugaruke none ku baturage. Hari byinshi mwakomojeho uretse n'ibimuvuze ko baturage muyobora usanga nta usaba iki ku giti cyabwo ari biki inyungu rusange yabo ya benshi bigaragara ko ari imyumvire iba yahindutse cyangwa se navuga ko ari uburyo na mwabatoje cyangwa bamaze kumva mwagarutse ku mashuri ndetse mugaruka no ku bitaro, ibyo ni bimwe mu bikorwa ngarutseho. Reka ndebe icyo abaturage babivugaho ubwo badukurikiye namwe mu bikurikire, hanyuma noneho tuze dufungura n'umurongo wa telefone ushaka kugira ikibazo igitekerezo ushaka kubaza cyangwa se inyunganizi uha umuyobozi w'akarere ka Burera Madame Uwanyirigira Marie Chantal. Turi kumwe hano muri studio za BTN TV atugaragariza ishusho y'aka karere abereye umuyobozi. Muraza guhamagara kuri nimero mubona kuri screen yanyu cyangwa se ku mateleviziyo yanyu ni 0786 6685 3. Tereza urukwanga rw'ibyuma, fasha twereke ku baturage batandukanye biburera bavuga ku bitaro ndetse bakavuga no ku mashuri. Abagutuye kwirinda uburwayi kwivuriza ku gihe Burera nziza hora ku isonga. Twagize ibitaro bya Butaro bidugiriye akamaro kanini, ababyeyi basigaye bivuriza hafi. Iryo ni iterambere nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatugejejeho, ibyo twabashije kubimushimira. Ikindi abana bacu abenshi muri bo harimo abakorera muri ibyo bitaro bya Butaro, ibyo nabyo twarabimushimiye. Bitaro bya hospital byatwegereye hafi, nta n'abantu bakija mu Ruhengeri cyane, babajyagayo mbere none ubu nta n'ubwo bakijayo. Bitaro byabaye hafi wacu, n'ab'i Kigali barazaga bitewe n'abaganga bacu bo dufite bakomeye. Umubyeyi yajyaga kubyara bakamujyana i Kigali, none ubu dusigaye tubyarira hafi. Ibitaro kuba byaraje muri aka gace byadufashije byinshi byinshi, kuba ari ibitaro byajanye abaganga b'inzobere bakomeye, hariho n'imiti ikomeye, rwose byaradufashije cyane tutagiye mu bindi bitaro bya kure nta bushobozi. Rwose nkurikije icyo bamariye abaganga baha ngaha n'ibi bitaro byaha ngaha, bafite serivisi nziza. Ubu nanjye umuntu abona ufite ikibazo gikomeye nabwo nibujugana ibitaro bya Butaro, ntuzasonza kandi ntuzabura kuvura. Ngiye muri ibitaro bya Butaro mpamazemo imyaka 2 mvuze. Icyo navuga batwakira neza, narinze kutava ahantu nko mu ntara ngo ujye ahantu kure uvuze ubeho ujye unywe wambare. Kuba twaragize kaminuza hano i Butaro, ibyo twabishimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuko yatumye ubu abana bacu basigaye biga bagira ubushobozi bakaba bagera ku ishuri batavunitse batagiye kure, begereye ishuri rirabegereye. Ibyo twari bimushimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Kaminuza twegereye hano yaduteje imbere, yatugejejeho byinshi, ibintu byacu byariyongeye, byahawe n'agaciro, mbese iterambere ryariyongeye byinshi cyane gitamenya niyo ryavuye. Ni kangari amashuri bariga, abana bariga, ibitaro turabifite. Aho nari ntuye nta nyine nta buzima nari mfite bw'inzu nari mfite, nabaga mu nzu ya mabukwe no mu isambu ya mabukwe. Ubwo rongeye kumva numva bari kuvuga ati hari imidugudu igiye kubaka rugurura tuzakujyanayo, ndavuga ngiye ntabwo najya mu kajagari. Nuko ngeze aho umurenge ukaza guza kunsura mu rugo, nuko ngeze aho ngiye kumva ati mujye kureba aho muzatahana kuza kuhareba gucyo nyine. Yewe nabyakiriye neza, ndi kuvuga nti ntago ariho iyi nzu ntago ari yanjye pe, ntihari hari umuntu wenda uzayijyamo wenda tukaba tuzitije gucyo nguko bakaba bazatwaka gucyo nyine, none ngaho tuzimazemo umwaka. Nari ntuye nako nari meze, none Leta y'ubumwe yabonye uko meze mu batishoboye izana hano, ndashima Leta yanzanye binyagirwa nsenya udukwinga twanura ntitunyagirwe nta kibazo. Byaranshimishije cyane, mbese kugira ngo banyubakire inzu nze kuyituramo si byiza. Yabuzemo nawe nari mbayemo, mbese ubwo ntabwo nkodesha buri gihe mbese
nkarara kuzwa ese ubwo nabanhodeshe nkano gucya bakankuramo ugovamo ugera kodesha handi nakiri tubura rwose kuri leta ntacyo urera nziza ora kwisonga. Okay, barakoze cyane rero n'abaturage batandukanye nabo batuye mu bice bitandukanye by'akarere ka Burera na karere gaherereye mu majyaruguru y'u Rwanda na karere gakataje mu bikorwa byinshi bitandukanye mu iterambere ndetse abaturage nabo bakagenda babyivugira ari umukecuru rero rwose Meya sinzi niba bose imyumvire imeze kuriya umukecuru nkuriya yemera ati narakodeshaga ariko ubu ngubu dore meze gutya buzima bumeze gutya burya n'umuco wo gushimana mwiza cyane kuri ibi bavuze nubwo mwari mwabikomojeho mwagira ibindi cyo mwongeraho hanyuma tukinjira gato tugaza kuto dufata akanya turebe ingamba mufite mu kwirinda COVID-19 abadukurikiye namwe mube muri mwiteguye turakira telefone nk'eshanu hanyuma dusoze ikiganiro. Murakoze cyane Celeste warugarutse kuri uriya mukecuru uriya mukecuru ndabona ari umwe mu batuye mu mudugudu w'ikitegererezo wa Kagano uri mu murenge wa Ruhunde n'umukecuru n'umuntu usobanutse ariko n'ubundi hari ibikorwa hari imiyoborere myiza ntabareka gushima kuko n'ubundi bikorwa birivugira abaturage bishimiye ibikorwa byinshi nyakuba Perezida wa Repubulika akomeza kubagezaho bariya rera benshi nkuko mubizi na gahunda y'izi modo villages n'abaturage kenshi batagira amacumbi baba batishoboye. Ura mukecuru n'umukecuru usobanutse ufite imyumvire naranamusuye mu mudugudu ahatuye n'umukecuru ufite isuku cyane buriya uriya na niyo mpageze mutanga ikitegerezo kugera n'abandi bakora urugendo shuri bave mu mazu yabo bajye kumwigiraho uburyo akora isuku ko n'abaturage benshi urumva naho bavuye nkuko babivuga kumutuza mu nzu nkiriya igezweho ifite ubwiherero mu nzu ifite sima harara kuri materenda ariko byari bimeze abayumva ari bitangaza nkuko babyivugiraga kugeza uyu munsi rero tugarutse nda ku miturire nkiriya dufite imidugudu y'ikitegererezo eshatu hari ya Murindi ni mu murenge wa Butaro hakaba ya Rurembo ni mu murenge wa Rugarama neza neza ku kiyaga cya Burera ahatujwe abaturage bimuwe kugira ngo bave mu kirwa n'izwarwe rwo kubungabunga ibidukikije ariko no kwirinda impanuka za hato naho hato bakundaga guhura nazo urumva abantu bari mu kirwa burya aba bari mu bwigunge no kuzabagezaho bya bikorwa remezo twavugaga biragoye akaba ari n'uriya mudugudu w'ikitegererezo wa Kagano uri mu murenge wa Ruhunde ariwo utuyemo n'uriya mukecuru bose rero barishimye bishimira ibikorwa nta wabona igikorwa nkakiriya n'uwari wese abakibona uretse nawe n'abandi ni kuriya barishimye kandi buriya abanyaburera icyo afite ku mutima arakikubwira ntazi guca hirya uko babivuga niba bashima amenya ngo barashima kandi barishimye ikitanyuze barakinenga ari nako dukorana no mu miyoborere iyo batanyuzwe abenshi tubatwara abahaye na nimero zacu za telefone ngendanwa cyangwa se na nimero itishyurwa y'akarere akenshi babona icyo batishimiye haba no mu miyoborere barakivuga aho babangamiye bose bakabigaragaza n'icyo yumva yifuza ukumvana no guhamagara ariko hana amazi bimeze gutya uyu yenda igikorwa remezo yagifashe nabi ku buryo bigenda binadufasha kugira ngo dukomeze kubungabunga ibyo byose. Sinzi yenda ikindi nagarukaho mwagaruka ku ishuri ko ishuri mpuzamahanga ari mpuzamahanga gutarama nadukurikiye bibaza ngo ni gute Kigali tutabona ishuri mpuzamahanga ku rwego birimo bivugwamo tukarisanga Burera. Yego murakoze cyane impamvu nta yindi ni ya miyoborere myiza nyakuba Perezida wa Repubulika yo gusaranganya amahirwe yose abonetse mu gihugu akayasaranganya mu turere twose bana bivuze bati nibitangaza nta munyaburera wari kurota ko ishuri nka ririya ryava I Kigali rikarenga mu mijyi yunganira umujyi wa Kigali bakaza bakaritereka I Butaro ariko kubera imiyoborere myiza nkuko narimbivuze ariko nanone tukaba tugira n'imisozi myiza nkuko nabivuze nahabereye urukerarugendo uriya ni umufatanyabikorwa ku rwego rw'igihugu nyakuba Perezida wa Repubulika yashakiye abaturage b'I Butaro arababwira ati nzaba umufatanyabikorwa kandi uzafasha mu guteza imbere imibereho myiza y'abaturage ba Burera ubwo rero ni ukugira ngo natwe dukomeze tuzamuke kuko ni kaminuza mpuzamahanga ni iy'Abanyamerika iri ku rwego rwa Harvard yigamo rero abanyamahanga kibwamo abanyarwanda mu bihugu bitandukanye ku migabane yose abambere batangiye no kugraduatinga ariko urebye uburyo mu byiyumviro byabo ni abafatanyabikorwa beza cyane kuko n'abahabwa akazi mu byiciro byose baba bumva habonekamo abanyaburera ku buryo ugenda usanga ari ishuri ridufasha cyane ariko nanone mu rwego rwo gufasha kuzamura no guteza imbere imibereho myiza y'abaturage muri JAF baradufasha cyane ari mu bijyanye n'isuku
hari mu bijyanye n'uburezi bw'abana bagenda badufasha mu bihe twagize bya COVID-19 bagiye batanga umusanzu wabo kugira ngo dukomeze guhangana n'icyorezo. Ni kaminuza mpuzamahanga rero kuko urebye imiterere yaho abantu bahiga na programu bigisha iri ku rwego mpuzamahanga. Rakoze cyane Meya. Mbere yuko twoza kwakira kuri telefone munabikomojeho muti muri kigiye cya COVID ni kibazo cyugarije cyangwa se ni cyorezo cyugarije isi n'u Rwanda rurimo birumvikana na Burera idasigaye mu gufata ingamba ni cyorezo giterwa na gakuku ka coronavirus. Muri Burera muhagaze gute mu ngamba zo kurwanya iki cyorezo? Murakoze cyane Celeste. Abanyaburera nkuko natangiye mbivuga ko ari abaturage bumva cyane gahunda za leta uko bagenda bashima bati twegerejwe ibikorwa remezo cyane cyane ibijyanye n'ubuvuzi baba bumva amagara yabo akwiye kubungabungwa. Icyorezo nk'iki rero kivuzwe kandi kikaza cyugarije isi yose n'u Rwanda rwacu rudasigaye bakaba bumva ubutumwa butangwa ku rwego rw'igihugu bwabo butangwa n'umuyobozi mukuru w'igihugu nyakuba Perezida wa Repubulika bwabo butumwa butangwa na ministeri zibifite mu nshingano yaba ministeri y'ubuzima yaba ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu zaba ni n'ubundi bukangurambaga tugenda dukora dufatanije kubera ko uko bukangurambaga bukozwe cyangwa se amabwiriza ajyanye no kwirinda icyorezo uko atangajwe dushyiramo imbaraga kugira ngo abagezweho ari ukubafasha tumanuka tukagera ibyiciro byihariye nabyo bigenda bifasha abaturage cyane ko muri iminsi nta nama zindi zemewe ari ugutegura ibiganiro ku maradiyo na televiziyo twagiye tubikora kugira ngo twongere gudushishikaza abanyaburera bamenye icyorezo n'iki bamenye twakirinda dute. Twagiye dukorana n'abafatanyabikorwa dushimira cyane babandi bihuriye mu ihuriro ry'abafatanyabikorwa b'akarere ka Burera JAF harimo Partners in Health ni umufatanyabikorwa ukomeye cyane ugaragara muri domaine y'ubuzima ibitaro byiza abaturage bakomeje kurata ubuyobozi bwabyo twagiye dufatanya muri uko gutanga ibiganiro ariko nanone no mu gukora ibikorwa bifatika byo kurwanya COVID. Nkuko natangiye mbivuga rero nk'akarere gaturiye umupaka urazi ko imipaka ifunze kuva icyorezo cyagaragara no mu gihugu no kuvuga ngo natwe n'umupaka wacu wa cyanika wari ufunze uretse y'amakamyo yinjira azana ibicuruzwa amakamyo manini cyane ariko izindi ngendo zirafunze. Kuva rero byakorwa ubwo twe dufite n'umwihariko twagize n'abantu bashyirwa mu kato benshi cyane kuko abinjiye bose hari n'abinjira bakiyepanya kwa kundi twanagira nyenda n'ibibazo n'igihugu cya Uganda abaturage bacu bamwe bakirukanwa bagenda binjira baciye mu nzira zitemewe birumvikana ntabwo twamusubiza inyuma ataha hari abari bamaze y'igihe tumaze kwakira abaturage batari bake baca mu kato. Twagize ikigo cya kidaho cyakiraga abavuye abaje mu kato tugira site ya Kagogo ku ishuri rya Kagogo tugira site ya Nkumba aho twakiraga abantu muri cya kigo cy'ubutore ngira mu marazi ko igicumbi cy'ubutore nacyo kiri mu karere ka Burera ahandi hatorezwa intore mu gihugu hose aho naho hakiraga abantu mu kato ndetse ubu ngubu tunakoresha site ya Eteka Ecole Technique ya Karuganda kugira ngo bamaremo ya minsi babanze gupimwa binjire mu miryango yabo tuzi ko nta kibazo gihari. Twagiye dufatanye rero n'abafatanyabikorwa bose mu burezi mu buzima ibigo nderabuzima bagakomeza kudufasha gupima ndetse nahurira abantu benshi mu isoko tukanareba n'ibipimo byabo cyane cyane by'ibanze umuriro bahagaze bate kugira ngo dukomeze gukumira ariko dufite timu y'abaganga y'inzobere yahuguriwe kurwanya ibyorezo idufasha muri ibyo byose. Twebwe by'umwihariko ubwo tunakirana y'amakamyo yinjira ku mupaka wa Cyanika ariko tugenda dufatanya na ministeri zibifite mu nshingano zikadufasha ibikenewe byose kugira ngo byose bikomeze gukorwa. By'umwihariko rero tutagiye mu kureba abaza mu kato gusa tugenda dushyiramo imbaraga mu guhangana n'iki cyorezo y'amabwiriza yose yatangajwe n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu intera igomba kuba hagati y'umuntu n'undi mu masoko tukanoza ubukangurambaga twifashishije indangururamajwi zigenda zitambutsa bwa butumwa zikazenguruka mu midugudu zikazenguruka mu isoko. Twebwe nk'abayobozi ubu nibwo buryo bw'inama twabonye cyangwa se bwo gutanga message ku baturage turagenda tugafata ya megafone tukongera tukabibutsa aho tubona abashaka gutandukira ya metero bibuke bayisige ariko uko amabwiriza agenda aza yo kudufasha guhangana n'icyorezo no gukumira agapfukamunwa ngira ngo wabonye n'abaturage bagiye bagaruka hariya abenshi bamaze kubyumva ni ibintu byatangiye ubona bigoranye abantu batabyumva ariko uko tugenda tubigisha ni ibihe bidasanzwe ni ibihe by'amage tukambaye atari uko tsumurimbo ahubwo ni kugira ngo twirinde kuko ni bumwe mu buryo ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu cyane cyane abafite ubuzima mu nshingano babonye bwadufasha kwirinda. Twajye mu bijyanye rero no kongera isuku nabyo twagiye tubishyiramo imbaraga
twatangiye tugira za kandagira ukarabe za zindi zisanzwe abantu batangira bagira vuba vuba ariko uko iminsi igende bamyinshi cyorezo tukabona ntikirangira dutangira no gutekereza ko twareba uburyo bwo kunoza isuku no gushaka aho gukarabira mu buryo burambye uko twabonaga zikandagira ukarabe zisanzwe zishobora kuzagera zitadufasha no gupfa vuba n'iki aba PSF barabyumva cyangwa se ihuriro ry'abikorera bagiye banatanga umusanzu wabo haraho wabonaga mu isoko bavuga batireka twishyira hamwe ko tubona kugira ngo abakiriya bacu tubyitwaremo neza dukeneye aho gukarabira hahagije ntibaze kuri yakandagira ukarabe yangiye ku muryango gusa ahubwo naho binjirira mu marembo amakarabiro rusange akabaho barabikora bishyira hamwe ariko natwe dukomeje kureba uko dukorana nabo n'uburyo badufasha turavuga ngo ariko reka dutere n'indi ntambwe twubake ibintu bizaramba na nyuma ya COVID isuku nibura hahurira abantu benshi ikazabigaragara ubu rero hamaze kubakwa amakarabiro yandagezweho umuntu azagatega n'intoki nubwo mva ngo nakarere kicara ariko agatega amazi akaza akizana adakozeho kugira ngo isuku ikomeze kwiyongera ku bigo nderabuzima hafi ya byose imbere y'amarembo ya Butaro biragaragara ariko no ku masoko ubu tumaze kubaka handi washing stations eshanu twayubatse mu isoko rya Kirambo cyubaka mu isoko rya Rusumo ku bahazi cyubaka kuri cross border market ya Cyanika cyubaka mu isoko rya Rugarama ndetse tunayubaka mu isoko rya Kivuye aho ni hahandi na amasoko manini cyane dufite mu karere nukuva ariko ni icyiciro cya mbere cyarangiye ubu turi ku identify handi tugiye gukomereza twubaka twazajya tugenda noneho bigakomeza cyane ko abantu bitegura no kuzafungura n'amashuri mu byo twumva tuzashyiramo imbaraga nuko no ku mashuri abantu babikora uko nguko ibigo nderabuzima byo nibyo byafashe ya mbere tugakomeza kugira ngo turebe nibura ko izo ngamba zishoboka abantu bakomeza gushyiramo imbaraga ariko nanone mu bukangurambaga n'abaturage tugakomeza kubafasha no gusobanukirwa bakumva ko nubwo hashyirwamo imbaraga z'ubuyobozi ariko abambere mu kwirinda ari bo ubwabo twagiye tubibona babaye abafatanyabikorwa beza aho umuntu yanzaga bakumva ngo aturutse I Kigali bigitangira tutarabyumva iwacu Burera no mu ntara umuturage akikanga ati ko I Kigali bahavuze icyorezo cya COVID ko tubonye umuntu uturutse I Kigali abantu bakamwamagana twagize urugero rw'umugabo watashye rwose ageze mu rw'umugore ati mubanze mu ntabare abanza gira ku kigo nderabuzima ahuruza ikigo nderabuzima bikumvikana ko abantu basobanukiwe icyorezo badufasha kugenda nubwo enda tutavuga ngo Burera de yenda turaza no kugira ubutumwa tubaha ni uguhozaho cyane ko burya ngo urushize kera ruhinyuza intwari ugenda usanga yenda hari abagenda barambirwa rimwe na rimwe bamwe batese yenda n'agasururu n'akabare hari agatangira bakabitekerezaho tunagitangira sinanatinya kuvuga ko no kuhana hari abahanwe ariko akanahanwa yigishijwe nibura kugira ngo atongera no kubisubira ko twabonaga hari abashobora gutandukira kandi uko batandukira bakarenga no ku mabwiriza bishobora gushyira ubuzima bw'abanyaburera mu kaga cyane nk'akarere ko ku mupaka urumva twebwe tuba dufite ibyago byinshi byo kuba twagira n'abantu bandura cyane biturutse kuri ba bantu binjira ariko uko abaturage batagenda batanga amakuru n'abo bantu bakajya mu kato tugakomeza gushyira mu bikorwa izo ngamba ziba zashyizweho zose ntabwo tubikora twenyine nk'ubuyobozi tugenda dufatanya n'aya mahuriro yose y'abafatanya bikorwa ari nabo bagiye badufasha no kugira ngo n'izo facilities ziboneke izo zakandagira ukarabe ibikoresho by'isuku tugitangira mu kato byari bigoye ariko abafatanya bikorwa bose bagenda bagaragaza uruhare rwabo uyu munsi turanabashimira cyane no ku uyu munsi tuhageze ubuzima bw'abanyaburera nta kibazo kiragaragara bagaragaje uruhare rukomeye uko abaturage ari beza n'abafatanya bikorwa ba Burera barasobanutse urakoze cyane ni umuyobozi w'akarere ka Burera mbibutsa ko ari madame Marie Chantal wa Nyirigira niwe turi kumwe mu kiganiro kigaragaza ishusho y'akarere ka Burera tugeze hafi y'umusozo w'ikiganiro iminota igera kuri itatu dusigaranye tujye gufatamo ibiri turakira mano kuri telefone nuhamagara ugira irya tuzo cyangwa nyivurime yayo BTN yalo okay abantu kuri telefone tugeze ku manyo kubakira urase ku ntego nuhamagara ugonye volumetre zayo cyangwa se igihe ryayo hanyuma ikibazo ushaka kubaza umuyobozi w'akarere cyangwa se igitekerezo n'inyunganizi n'inama arazemera kugira ngo birusheho kugenda neza uyu ni umwanya tugiye kwakira telefone zanyu ni 0786 6685 amazeru atatu nk'uko iyo nimero ariyo mubona ku masikirini yanyu kugira ngo mugire ikibazo mushobora kubaza umuyobozi hanyuma mu kanya gato muraza no kuza muduha ubutumwa nko mu munota umwe cyo musaba abanyaburera ndetse n'abandi badukurikiye dusoza kugira ngo izindi gahunda za televiziyo nazo zize gukomeza bitene yaro alo alo iriwe neza iriwe neza bagabanya volume ya televiziyo yawe hanyuma uko twibwira naho uhirire n'ikibazo cyawe alo alo Miriweho?
Wiriwe neza. Ninde tuvugana wirereye he? Ni Jean Paul muvugana arereye ane kicu cyako ndi muvuka mu karere ka Burera ibungwe. Yego. No bwo na indi kugira ngo mumbarize Meya. Mm. Aba muni yine gahunda yawe afitiye akumurenge wa Bungwe ruteramere tubona kurya imihanda bitarakemuka neza, ibibazo by'amazi bikunda kuhagaragara, ni gahunda cy'akarere kaba gafitiye umurenge wa Bungwe muri rusange kaba bafite. Murakoze cyane. Murakoze nawe. Ok, Meya reka muhitemo umusubiza twihuse kugira ngo tuze twakira undi umwe hanyuma dusoza. Murakoze cyane Celestin, reka nshimire ngira ngo ni Jean Paul uvuka mu murenge wa Bungwe. Urumva ko abaturage batwarasobanutse n'abatuye hanze y'akarere baba batekerereza akarere bavukamo, bafite ishyaka rero ryo gukorera akarere no kugateza imbere. Nkuko yarabivuze rero yenda duhere kuko yaravuze cy'ibikorwa remezo, umurenge wa Bungwe nawuvuze muri ya mirenge ikora ku mupaka. Mu bikorwa bateganyirizwa ari amashanyarazi, arabizi ko yatangiye no kuhagera n'amazi aratangiye gukorwa, ariko by'umwihariko ikihutirwa cyane ya midugudu yanyu yose n'utugari dukora ku mupaka uyu mwaka uzarangira bafite gusa amazi n'amashanyarazi. Ariko ikindi gikomeye, turafite gahunda nziza cyane nyine, navuze kuri ya mihanda dufite imyinshi n'ibitaka ya imihanda dufite, umuhanda dufite n'umwe urimo kaburimbo ibirometero 16 nuva mu karere ka Musanze uduza n'igihugu cy'abaturanyi cya Uganda ku mupaka wa Cyanika. Ariko muri priorite z'akarere harimo gukora kaburimbo iciriritse gypsy muri gahunda yavuga cyane izava Bungwe hafi na gishamba shayo mu karere ka Gicumbi, izaduza n'akarere ka Gicumbi ikazagenda ikagera ku bitaro bya Butaro kugira ngo n'abanyabungwe bajye bagera amahirwe kwivuriza ku bitaro bya Butaro, cyane ko burana n'abandi batuye hirya n'abatuye kure bumva bakwivuriza mu bitaro bya Butaro kurusha ibindi bitaro. Bumva rero ni gahunda nziza umurenge wa Bungwe ufitiwe, kandi abaturage ba Bungwe nabona abaturage bumva kandi bitabira gahunda za leta, ibikorwa bigomba gukomeza kugenda bibageraho. Murakoze murakoze cyane nkuko nari maze kubibemerera. Reka twakire undi muntu umwe gusa niba ari ku murongo, hanyuma umuyobozi w'akarere adusoreze agira icyo asaba abaturage. Ariko kuri telefone ngira ngo umuntu ashobora kuba yagezeho, reka tumwakire hanyuma twite dusoza. Ikibazo igitekerezo cyangwa se icyifuzo baza umuyobozi w'akarere ka Burera ni Madame Marie Chantal Wanyirigira, niwe twari kumwe muri iki kiganiro niba atari hafi kubanga bw'ibyumwe. Mwiriwe neza. Ni Kangura abanga Jean Damascene. Yego Jean Damascene, urereye he? Ntari hano Kigali kumwomoka mu murenge wa Gatebe. Ikibazo gisa naho ari nk'icyifuzo. Hari umuyoboro w'amazi bavanye mu kagari ka Rwasa gahuraho n'akagari ka Gatebe. Amazi yari isanzwe ari robine ifite amazi menshi barayazamura, ariko abaturage bo mu kagari ka mudugudu wa Gabiro, imidugudu ibiri bo nta mazi bigeze bahabwa, ahubwo yarazamutse ajya mu yindi mirenge yakivuye bo ntibayabona. Okay. None n'umuriro nabwo batanga umuriro barabazenguruka bo basigaramo hagati. Ndumva umuyobozi w'akarere yagira icyo atubwira kujya gutekereza ko kuri abo ngabo basigayemo hagati, kandi urumva amazi ntibayafite n'umuriro nkene bigeze wawubona, usanga barateranwe barabatekerezaho iki. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Meya ahita mumusubiza. Murakoze cyane, reka mushimire Jean Damascene w'Igatebe. Ngira ngo yindi cyo twavuga nuko ntabwo abaturage b'Igatebe batereranwa, kirazira kandi kikaziririza. Gusa yenda nkuko nari natangiye mbivuga, burya ibikorwa remezo ni byiza, abantu baranabinyotewe nkuko nari nanabivuze, nta bantu babaza ibikorwa by'iterambere. Nawe uranabyiboneye. Ntabwo yenda byagera ku bantu bose umunsi umwe, ariko nta nabakwiye kwirengagizwa. Ni bya bindi tugenda dukora mu byiciro, niba ari uwo muyoboro ugiye tuzongera dufatireho bitewe n'uko ingengo y'imari igenda iboneka kugira ngo duhereze n'abo ngabo bari muri iyo midugudu. Nkumva rero ntabwo twabatererana uko tugenda tugira plan cyangwa se DDS gahunda y'akarere y'imyaka itanu, haba harimo plan y'uko abantu bose bagenda bagerwaho. Yenda ubu ngubu sinyifite ngo mvuge ngo Igatebe hari abazabageraho itariki izi n'izi, ariko nkuko nari nabivuze priority y'umunsi ni abantu bo ku mupaka neza neza, ariko bitabuje ko ari n'indi mishinga nanone irimo. Yenda twaza gukomeza gukurikirana, kandi ngira ngo na nimero yanjye abantu benshi barayifite, ndetse na indi tishyurwa y'akarere bazajya bakomeza no kugenda batwibutsa n'ibyo bitekerezo, kugira ngo no mu gukora igenamigambi ry'akarere rya buri mwaka abantu bagende babitekerezaho.
yenda nibitekerezo byose ntitwabasha kubyakira ubu ngubo muri studio ntabwo reka muhite mufata umwanya dusoza murasaba iki cyangwa se murabwira iki abari badukurikiye by'umwihariko abanyaburera ntimugira umurenge wa 18 bamwe bita diaspora bakomoka mu karere muyobora baba hirya no hino mu gihugu no mu gitandukanye yego murakoze cyane ahubwo ishobora no kuba 19 kubera kwiye tugenda tureba babandi bacu banka abambasaderi bari hirya no hino hari giye tuvuga bati abo mu mujyi wa Kigali ubundi tukavuga bati yenda bari za Rubavu na Musanze ariko ibitekerezo byabayenda dusoza mbere na mbere reka mbanze mbashimire yenda tuzagira n'undi mwanya ukongera kuganira no kubatumira tugize umugisha n'iyi covid ikagabanya ubukana tuzabatumira twongere tuganire n'abanyaburera bakorera handi cyangwa se tuzanabasanga naho bakorera mu ntara ariko icyo tubasaba no gukomeza kuduha ibitekerezo kuko burya ubuyobozi buba bureberera abaturage ariko bunashingira ku bitekerezo bigenda bitangwa n'abafatanya bikorwa n'abaturage no kubashimira rero tugashimira abaturage b'akarere ka Burera tugashimira abakurikiye ikiganiro ariko by'umwihariko abaturage b'akarere ka Burera bantumye ngo nongere mbashimirire nyakuba perezida wa Repubulika ngira ngo barankurikiye icyo nongera kubasaba rero no gukomeza kubungabunga bya bikorwa byose uko babyegerejwe bagakomeza kubifata neza ndetse n'ikirenze kubifata neza bakabibyaza umusaruro twavugaga y'amashanyarazi tuyabyaza umusaruro dukore twadushinga dushamikiyeho duceriritse tuduteza imbere twavugaga amazi uko agenda tugezwaho adufashe kugira ngo tunoze ibijyanye n'isuku n'isukura mu miryango yacu twavuze ibijyanye n'ubuzima amavuriro yatwegerejwe ibitaro poste de santé bifasha abaturage kugira ngo bakomeze gutanga ubwisungane mu kwivuza bibaha amahirwe yo kwivuza batararemba ni byinshi rero umuturage ababazwe na mugenzi ashobora kubona yangiza igikorwa remezo abo wa mbere mu kukirinda no kukibungabunga ariko ikindi icyo nsaba abafatanyabikorwa b'akarere ka Burera nakomeje kugarukaho tunabashimira uruhare rwabo rukomeza kugaragara no kugira ngo tubasabe bakomeze kutuba hafi cyane cyane mu bitekerezo kuko buriya igikenewe cyane si ukuvuga ngo yenda baduhe ikibijyanye n'amafaranga ahubwo ibitekerezo nibyo byubaka cyane kurusha nibyo bindi kuko ibitekerezo ni nabyo bibyara amafaranga ariko nanone ubutumwa bwihariye ku bakozi b'akarere ka Burera naje mpagarariye baba bakorera ku rwego rw'akarere ku rwego rw'imirenge n'utugari ndetse n'abafatanyabikorwa bacu no ku rwego rw'umudugudu dukomeze gutanga serivisi inoze kuko ni ryo shingiro ry'imiyoborere myiza kandi imiyoborere myiza ni igira umuturage wishimye agahabwa urubuga rwo gutanga ibitekerezo kugira ngo anabonereho kugaragaza ibitagenda duhere ko tubikosora twakira umuturage rero tumwakizanya yombi niwe mukiriya wa mbere w'imena kandi niwe utumye turi mu myanya y'ubuyobozi kugira ngo dukomeze gufatanya muri urugamba rw'iterambere tutatsinda twebwe nk'abayobozi tudafatanije n'abaturage ikindi rero gahunda za leta dukomeze kuzitaho no kuzibungabunga dufite gahunda ya ejo heza ifasha abaturage bacu babandi twavuga nabo mu byiciro babandi bagiye batuzwa muri za modu villages babandi bagiye bahabwa inguzanyo cyangwa se n'inkunga muri VUP zitandukanye tubafashe kugira ngo bizigamire muri ejo heza bizabafashe gucuka neza ndetse bizanabafashe kugira amasaziro meza mituweli nayivuzeho ikindi twongera gusaba ababyeyi bo mu karere ka Burera no gukomeza kwita ku burezi n'uburere bw'abana kuko abana ni bo Rwanda rw'ejo ni bo bayobozi b'ejo ni bo bazicara mu z'intebe twicayemo turangaye gato rero uburere bwabo bukadindira twaba tugize ikibazo turabasaba rero gukomeza kubitaho ndakigarukaho kubera ko twagize n'ibiruhuko birambanyije kubera ibi byago bya COVID-19 ndabasaba kugira ngo bongere bashyiremo imbaraga abana tubabungabunge tubiteho kugira ngo bose bazongere gutangira ishuri mu kwezi kwa 9 ari bazima ntawo nonekaye amashuri turi kubaka rero tugomba kubibaka dufatanije n'ababyeyi n'abandi bafatanyabikorwa ni ibyumba byinshi nk'uko nabivuze n'ubwa mbere tugiye kubaka ibyumba bingana uku nguku umusanzu tubasaba rero ni ukugira ngo tubyihutishe abana bazatangira mu kwezi kwa 9 twagabanyije ubucucike ingendo zagabanutse bya byumba navugaga biziyongera ni ukugira ngo tugabanye ubucucike n'ingendo ubundi nkavuga ngo rero twe nk'ubuyobozi abaturage b'akarere ka Burera tubari imbere baturi inyuma mbese turi kumwe ijana ku ijana ndakoze cyane mbashimire rero mwakoze cyane umuyobozi w'akarere ka Burera ni madame Wanyirigira Marie Chantal niwe twari kumwe muri iki kiganiro kigaragaza ishusho y'akarere ka Burera akaba ari nakadusoreje iki kiganiro reka nshimire itsinda rya technique ryamfashije kwanga bw'ibyuma kugira ngo amajwi n'amashusho bagire bimeze neza rya kuri Natrizoru akaba ngabo nziza Remy yaramufashije reka namwe se mbashimire mwe mwari mudukurikiye mbifurize icyumweru cyiza gende selection aho irusha amaboko meya mwakoze cyane n'abari badukurikiye mugire ibihe byiza Abagutuye abayobozi n'abayoborwa turingiye kuguteza imbere ngo horure intangarugero mu turere twose tugize u Rwanda.